Rushyasha News. Reka tubasuhuze mwese nshuti banywanyi basomyi beza b'ikinyamakuru Rushyasha News. Ese mwibutse gukora subscribe, share na comment ndetse na like. Uyu munsi tubazaniye inkuru. Twarabimenye byose, ipfunwe n'ikimwaro cyo gushaka mu muryango mugari w'interahamwe nibyo bituma rwarinda Pierre Celestin aharanira guhakana genocide yakorewe Abatutsi. Ngiyi inkuru y'uyu munsi. Rushyasha News. Reka tubibavire muzi rero. Muti biteye bite. Mu gihe genocide yakorerwaga Abatutsi mu Rwanda hagati ya Mata na Nyakanga 1994 maze abayikoraga bagatsindwa burundu n'ingabo zaho zari za FPR Inkotanyi, hari abakomoka kuri izo nterahamwe ndetse na ex-FAR baba hanze y'igihugu kugeza n'uyu munsi batarumva uburyo ingabo zabo n'interahamwe batsinzwe ruhenu. Ikindi ntabwo bemera ko izo ngabo zabo zakoze genocide yakorewe Abatutsi, ahubwo bo baharanira kuyihakana. Nyamara isi yose yaramaze kubahamya umugambi wo gutegura no gushyira mu bikorwa genocide yakorewe Abatutsi. Ni mu gihe kandi ibyo bakoze babikoze mu bwenge buke izuba riva. Muri abo rero harimo bamwe bibumbiye mu ishyaka rya FDU Inkingi, uhereye ku warishinze ari we Ingabire Victoire wagiye mu Buholandi mu mwaka w'1993, ariko ababyeyi be bakaba ku isonga mu kurimbura Abatutsi, cyane cyane nyina Teresa Dusabe yabashije no gucikisha akamuhungishiriza mu Buholandi. Uwo rero tugiye kugarukaho uyu munsi ni rwarinda Pierre Celestin washakanye na Febronie Nyirabaganizi wakoraga kuri Radio Rwanda, ariko ubu ngubu bakaba babana mu Bufaransa. Rwarinda ni mwene Rukaza na Bizagwira, akaba akomoka mu mudugudu wa Gatongo, akagari ka Gashyamba mu murenge wa Janja mu cyahoze ari komine Gatonde. Ingengabitekerezo ya genocide ya Rwarinda yishingiye ku kimwaro cyo gutsindwa kwa MLND na CDR, akaba yikura kandi mu muryango yashatsemo. Sebukwe witwa Ruzinge ari gubyara umugore we Febronie Nyirabaganizi, yari umucuruzi uzwi cyane ahitwa mu Kivuruga, akaba yari mu bavugaga rikijyana, bityo n'umugambi wa genocide akaba yarawakiranye yombi ndetse nashishikariza abandi kuwushyira mu bikorwa. Sebukwe wa Rwarinda ari we Ruzinge, interahamwe Kabombo, yarafashwe arafungwa aranakatirwa ashyirwa muri gereza ya Musanze. Kubera ko yari umusaza yaje kugwa mu bitaro bya Musanze. Uyu Ruzinge yari afite abagore babiri kandi abana be bose barisangaga muri leta y'akazu. Ntabwo ari uyu Febronie Nyirabaganizi wari waragiriwe icyizere cyo gusoma amakuru mu Kinyarwanda kuri Radio y'Igihugu, hamwe n'umucurabwenge wa genocide ari we Jean Baptiste Bamwanga n'abandi bana bari bafite imyanya ikomeye. Mbibutse gusa ko uyu Bamwanga ari wasomye ya nkuru y'ikinyoma kuri Radio Rwanda hari ku itariki ya 3 Werurwe mu 1992, ngo ko babonye urwandiko ruriho amazina y'abategetsi ba leta ya Habyarimana ngo bagombaga kwicwa na FPR. Icyo gihe interahamwe ziraye mu Batutsi bo mu Bugesera abagera muri 200 baricwa mu ijoro rimwe. Bivugwa ko iryo tangazo uyu Bamwanga yari yarihawe na Ferdinand Nahimana. Ruzinge rero sebukwe wa Rwarinda, abana be bose bari bakomeye muri leta y'akazu. Yari afite abana babiri b'abahungu harimo Nsenga Gerard wari umucuruzi nka se, akaba yarigeze no kwiyamamariza kuba depite, na Ngendahimana Loise wanabaye umuyobozi mukuru muri Minisiteri y'Uburezi ndetse n'iy'Ubutegetsi bw'Igihugu. Aba bahungu bombi ariko ntago bavukana na Febronie Nyirabaganizi kuri nyina umwe, nubwo ari bene mugabo umwe, kubera yuko interahamwe Ruzinge yari afite abagore babiri. Ruzinge kandi yari afite n'umukobwa wakoraga muri RTRM nk'umunyamabanga wihariye wa Ferdinand Nahimana, akagira n'undi mukobwa wari umugore wa Majoro Twambaze Aloise w'umurexfar nyine. Rwarinda nk'abandi bose bo mu nda y'ingoma ya MDR na CDR nyuma yaje guhinduka FDU Inkingi, n'abantu bafite agahinda ko batakiri ku butegetsi, bityo rero umujinye bakawutura imbuga nkoranyambaga. Kubera ko genocide yabaye adahari, uyu Rwarinda yigize umuvugizi w'aba genocideri bose bahunze akabagira bere, ariko ubukana afite iyo aza kuba ari mu Rwanda mpamya yuko yari kuba interahamwe Kabombo kurusha na Sebukwe, cyane ko nk'umuntu wabashije kwiga ukomoka mu muryango w'abakene yashatse kwa Ruzinge ashaka amaboko, dore ko nyine uyu muryango wibonaga mu kazu kari ku butegetsi. Ubu twandika iyi nkuru, mukecuru wa Rwarinda Pierre Celestin hamaze iminsi apfuye, akaba yarafashwaga muri gahunda ya leta.
naho rwarinda warindagiye yihebera gufasha abarwanya ubutegetsi yibagiwe umuryango we dore ko hari na mushiki we witwa Nyirabahutu ubyarira iwabo akaba akeneye ubufasha bwe buza bwiyongera kubwahabwa na leta y'u Rwanda naho kwigira intagondwa ntabwo bizatagatifuza sebukwe baramube ndetse n'abaramukazi be rushyashya izakomeza kubahanura nubwo ngo umutima muhanano tuzira igituza ngiye inkuru y'uyu munsi amahoro n'amahirwe impagarike n'ubugingo tubibutsa gukora subscribe share ndetse na like ciao rushyashya news.